Umusore w'imyaka 28 wo mu karere ka Rusizi yafashwe amaze gusambanya umwana w'imyaka 3 amushukishije amafaranga 100 y'amafaranga y'u Rwanda. Nk'abantu mwe kubivuga biragoye, kubisobanura biragoye, aya mahano, iyi nkuru yicamugongo birababaje kubivuga rwose. Ibaze kuba ufite imyaka 28 ugasambanya umwana w'imyaka 3, umwana urusha imyaka 25 yose. Murumva ko ari ibintu bibabaje muri kano karere ka Rusizi, kandi bino bintu bikunze kuba kuko muribuka ko nanone twiye kubagezaho inkuru y'umwarimu nawe wateye inda abana 3 bose yigishaga. Urumva rero muri kano karere ka Rusizi kakwiriwe amahugurwa menshi yo kwirinda gusambanya abana bato. Urumva ko ari ibintu bikomeje kugenda bigarukwaho n'abantu benshi batanga ibitekerezo bibaza icyaba cyatumye uyu musore urimo murareba hano imbere yacu. Murabona ko ari umusore ugifite imbaraga, murabona ko ari umusore wagera ku iterambere, ariko ugatungurwa no kumva yafashe umwana w'imyaka 3 akamusambanya amushukisha amafaranga 100. Uko byagenze rero nuko byanatangiye byose nibyo tuje kugenda tubabwira muri aya makuru umunsi twaguteguriye. Gusa niba ari ubwa mbere dusuye, jya munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, uhita ukandaho n'akazigira kaza nako ntugasige nako uhita ugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya ubu wa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Reka twitse gatonya ubundi tuze tubabwira byinshi kuri iyi nkuru yicamugongo, kuri aya mahano yumvikanye muri aka karere ka Rusizi, aho umusore w'imyaka 28 w'igikwerere ufite imbaraga wari kuzakora akagera kuri byinshi yafashwe amaze gusambanya umwana w'imyaka 3. Birababaje. Natwe icyo tubasabye ni ukumva uko byagenze nuko byanatangiye, ubundi mukumva iyi nkuru yose uko yakabaye, kuko byose nibyo ni hano muza kuza kubisobanukirwa. Amarira, agahinda, umubabaro nibyo birimo biragenda birangwa abaturage ndetse n'abagendera mu karere ka Rusizi bitewe n'iyo nkuru yicamugongo yitibakirana, nyuma yuko ku mbuga nkoranyambaga harimo haragenda hacicikana iyi foto y'uyu musore w'imyaka 28, umusore mwiza cyane, aho yafashe umwana w'imyaka 3 ubundi akamusambanya. Nimwumve namwe, ufite umwana w'imyaka 3 bakamusambanya, nimujye mu kigo cy'uwo mubyeyi. Urumva ko birababaje rero. Uyu musore kuri ubu afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Nyakarenzo iri mu murenge wa Gashonga, akarere ka Rusizi. Umusore witwa Hagenimana Sirasi akaba afite imyaka 28 wo mu mudugudu wa Bisenyi, akagari ka Kabuye, mu murenge wa Nyakarenzo. Hakurikiranwaho icyaha cyo gusambanya umwana w'umukobwa w'imyaka 3 amushukishije igiceri cy'amafaranga y'u Rwanda 100 ryonyine, ubundi agafata umwana mutonya, umwana utaramenya ubwenge, umwana akamufata akamusambanya. Murumva ko ari ibintu bikomeje kugenda bibabaza abagiye batandukanye. Iyi nkuru rero yaje gutangazwa, cyangwa umuntu waje kugenda yitangaza ni umuturanyi w'uyu muryango. Ubwo rero yararimo araganira n'itangazamakuru, yavuze ko iyo nkuru bayimenye saa 3 z'igitondo cyo kuwa gatanu tariki ya 25 Ukwakira 2024, ubwo ababyeyi b'uyu mwana bari bamusize mu rugo bajya guhinga. Nyina ataha kare, ageze mu rugo umwana musanganira amubwira ko uwo musore baturanye yamusambanyije akanamuha igiceri. Abundi kugira ngo uyu mwana abishimangiye neza, yafashe icyo giceri akereka mama wiwe kugira ngo nyina abyemere, kuko nyina yari yabihakanye. Abimweretse rero nibwo nyina yahise yemera koko kwayo makuru ariyo. Uyu muturanyi wahaye amakuru itangazamakuru yagize ati:
icyo namenye nuko ababyeyi bamusize wenyine cyangwa bamusiganye n'abandi bana bakaza kumusiga bakagenda, uwo musore akaza kumwangiza atyo gusa. Ababyeyi ntibahingaga kure y'urugo, bari hafi aho. Yongeyeho agira ati uwo mwana nawe mu gushukishwa ayo mafaranga ntiyatatse cyangwa ngo arire cyane ku buryo hari n'umuntu wari kumwumva ngo ubundi azamutabare. Ntituzi niba uyu musore agiye kumusambanya, niba yaramupfutse umunwa kugira ngo uwo mwana natake, gusa gusiga abana bato mu ngo bonyine bikaba bikunze kuba muri kano gace, aho banga kubajyana ngo kandi baba bagiye guhinga ahantu hatari kure. Umujyi rero bagiye guhinga ahantu hatari kure bagomba kujyana n'abana babo cyangwa bakabasigira abandi bantu bizeye. Uyu muturage watanze aya makuru avuga ko kugira ngo yemere neza iby'aya makuru yanayahamirijwe n'umubyeyi w'uwo mwana wihutiye kureba umujyanama w'ubuzima, arabimusobanurira. N'uwo mujyanama w'ubuzima abajije umwana amubwira nk'ibyo yabwiye mama we umubyara. Bahise bajyana umwana ku kigo nderabuzima cya Nyakarenzo, bamugejejeyo uwamwakiriye amaze kumusuzuma abohereza ku bitaro bya Mibirizi. Mu kumusuzuma ngo basanze koko umwana yasambanyijwe, bamwitaho uko bisanzwe, baha umubyeyi urupapuro ajya kuri RIB sitasiyo ya Nyakarenzo iri mu murenge wa Gashonga. Aha uyu yagize ati icyakurikiyeho nuko twumvise ngo uwo musore yafashwe, umwana bamugarura mu rugo, nta kindi turamenya, dutegereje icyo ubuyobozi buzatubwira cyavuye mu iperereza koko niba uwo mwana yarasambanyijwe n'uwo musore cyangwa niba koko uwo mwana atarasambanyijwe n'uwo musore. Ibyo byose rero nibyo dutegereje. Iyo nkuru ikomeje kugenda igarukwaho n'abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga, barimo baragenda batanga ibitekerezo, bose bavuga ati uwo musore wasanga ari ikindi kibazo afite, gufata umwana nk'uwo w'imyaka 3 ngo niyo uwo mwana akuze agakura yumva ikintu nk'icyo, ubuzima bwiwe buba bwangiritse cyane. Ati kumva warasambanywe ukiri muto, ati ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye agahinda. Iyi nkuru rero kugira ngo tuyemere neza twaje tunayishimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashonga Ntawizira Jean Pierre, aho yemereye itangazamakuru aya makuru avuga ko uyu musore yarasanzwe ari ku rutonde rw'abasore bananiranye mu murenge, bikanakekwa ko yabakoresha ibiyobyabwenge akanaba mu bitwa ibihazi. Agatsiko rero kaba karananiranye kihirwa gatesha umutwe abaturage ndetse n'inzego z'umutekano bakora ibitemewe muri ako gace batuyemo. Abo rero nibo bakunze kwitwa ibihazi. Rero uyu musore ibyo byose bikimara kumvikana cyangwa bikimara kumenyekana, yahise atabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa ubwo yari arimo aganira n'itangazamakuru yagize ati amakuru twayahawe na RIB ko uwo musore akekwa gusambanya uwo mwana tumusanga aho arara izamu ku mashini isya imyaka muri santere y'ubucuruzi ya Mashya mu gitondo cya kare cyo kuri iki cyumweru tariki 27 Ukwakira. Turamufata ashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa yasobanuye kandi ko uwo musore yarasanzwe afite imyitwarire mibi ari n'igihazi. Ati birababaje cyane kubona umusore ungana kuriya yangiza umwana w'imyaka 3. Twari dusanzwe tumufite ku rutonde rw'abasore b'ibihazi, abajura, abanyarugomo, kuko twanigeze kumujyana mu kigo cy'inzererezi yasagariye umuntu akamukubita, tunamukekaho gukoresha ibiyobyabwenge, ariko natwe twatunguwe na ririya hohoterwa yakoreye uriya mwana. Nahamwa n'icyaha azakiryozwa, kuko gufata umwana w'imyaka 3 ukamusambanya, ati ni ibintu biba bibabaje cyane. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa kandi ashimira umubyeyi nyiri w'umwana ko atahishiriye icyaha ngo biyungire mu miryango, kandi akanenga ababyeyi basiga abana bato ku ngo bonyine aho kubasiga mu irerero. Gusambanya abana si ubwa mbere bivuzwe mu murenge wa Gashonga, kuko hashize igihe gito nanone umusore afungiwe gusambanya umwana
umwana w'imyaka 17 amwizeza ko azamugira umugore, ubundi yanga kumugira umugore, ubundi nawe ahita atabwa muri yombi. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa kandi yasabye abasore kwirinda ingeso mbi nk'izo kuko uzijyamo aba yishyira mu kaga gakomeye nk'ako uyu musore w'imyaka 28 yishizemo. Reka rero dukomeze tubibutse ko iyi mukomeje gukurikira ari KN Radio, ishakira urukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Rero reka natwe dusoreze hano iyi nkuru, murumva ko uyu musore wakoze aya mahano agomba iki cyane kimuhama, agomba gukatirwa urumukwiye. Ati gufata umwana w'imyaka 3 rwose ni ibintu bibabaje, ni ibintu kwiyumvisha nawe byakugora, aho benshi bavuga ko ahubwo basanga uyu musore atuzuye. Ndagushimira rero wowe twabanye muri iyi nkuru. Niba ari ubwa mbere dusuye, nyarukira munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, ukandeho n'akazugira kaza nako nugasige nako ugakandeho, uzabushimangiye yuko ugiye kujya ubu wa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi Imana yo mu ijuru igikomeza ibane namwe mu byo murimo byose bigiye bitandukanye. Imana ibarinde.